Yes, reka ngusuze kandi mwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambuka hano kuri Iris Rwanda TV. Twizere ko umeze neza. Niba utameze neza kandi ihangane ukore cyane umunsi w'ejo bizakunda. Twebwe turi live hano kuri BK Arena ahari kubera umuhango. Ni umuhango wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 10 urubyiruko rwose rukorera ubushake cyangwa se abakorera bushake benshi bazi ku izina rya Youth Volunteers bamenyekanye muri COVID-19 ubwo bafashaga mu bikorwa bitandukanye by'umwihariko ibyo kwirinda no gukumira indwara ya COVID-19. Kuri iyi nshuro rero akaba ari umuhango wo kwizihiza imyaka 10 ugiye kubera hano muri BK Arena. Biteganyijwe ko na His Excellency Perezida Paul Kagame araza kuba ari umwe mu bari bwitabire uyu muhango nk'uko rwose byatangajwe, ndetse nk'uko muri kubibona ni mu mashusho, ni umuhango rwose ugiye guhuza urubyiruko rurenga miliyoni 1,900,000 ni ku rwego rw'igihugu nyine hano muri BK Arena, aho rwose uru rubyiruko rwubakiye ku nsanganyamatsiko igiriya iti dukomere ku murage wacu. Nk'uko nabikubwiye, ni ihuriro rihuriranye no kwizihiza isabukuru y'imyaka 10, ihuriro ry'urubyiruko rw'abakorerabushake mu gukumira no kurwanya ibyaha ryashinzwe mu mwaka w'2013, aho rimaze kugira abanyamuryango bagera kuri miliyoni 1,900,000 mu gihugu hose. Kuri uyu wa kabiri tariki ya 7 Gicurasi 2024 rero harizihizwa isabukuru y'imyaka 10 bakora ibikorwa bishamikiye ku iterambere ry'abaturage birimo kubaka no gusana amazi y'imiryango itishoboye. Ni byinshi rero, ni byinshi ngira ngo iri ni ihuriro urubyiruko rwose abantu benshi bazi, uwavuga ko ari bamwe mu bamenyekanye cyane muri COVID-19 ubwo igihugu cyashyiragaho guma mu rugo ndetse n'izindi ngamba zitandukanye zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, aho uru rubyiruko n'ubundi rusanzwe rwitabazwa mu bikorwa byo gukorera ubushake. Ni ibikorwa bitandukanye byitabazwamo n'aba ngaba, yaba kubakira abatishoboye n'ibindi bikorwa byose birimo ubwitange. Uru rubyiruko rero rukaba ruri kwizihiza imyaka irenga 10, dore ko mu mwaka w'2013 aribwo rwose uyu muryango wa Youth Volunteers washinzwe. Twebwe rero nka Iris Rwanda TV turi live hano muri BK Arena, aho turi gukurikirana byinshi bitandukanye, rwose biraza kuba bibera. Icyo usabwa nuko ugumana natwe isaha ku isaha, turagenda tukubwira byinshi byinshi kandi byinshi biraza kuba bibera hano. Abasore n'inkumi ni abantu bagaragaje ubudasa, imbaraga zihagije ndetse n'ubwitange, kandi bikaba byarafashije bigafasha n'ubuyobozi. Ni bamwe mu batanze ibitekerezo ndetse no gukwirakwiza ubutumwa, gukurikirana ko ahantu hose abaturage bubahirije amabwiriza mu gusura abarwariye mu rugo, ariko no muri iyi minsi bakaba bari kugenda bakora ibikorwa bimwe na bimwe. Ni urubyiruko rwashimwe n'ubuyobozi cyane, aho ubuyobozi bwagiye bugaragaza ko rwose iyi Youth Volunteers abayiyoboye ndetse n'abandi bose rwose ari abo gushimirwa. Hari bamwe mu bantu bavuga bati uru rubyiruko bijyanye n'ibikorwa rukora rwose baba bakwiye gushyirirwaho umushahara, nabo bagahabwa amafaranga bakitwa abakozi ba leta, kubera ko ngo ibikorwa bakora rimwe na rimwe ngo biruta iby'abandi bayobozi. Kuko niba umuntu ashobora kuva mu karere kamwe akajya mu kandi for free cyangwa se ku buntu agiye mu gikorwa cy'ubushake, nyine ni gukorera ubushake, ni Youth Volunteers. Ati ni ikintu rwose gitangaje ku buryo aba ari abantu baba bakwiye gushyirirwaho umushahara. Ni byinshi turaza kugusobanurira, nk'uko nabikubwiye turaza kuhava wamenye Youth Volunteers ni iki, yashinzwe ryari, ni ukubera iki, ese ni ibihe bikorwa ikora. Ariko nyine n'ubundi bimwe muri byo twabigarutseho, ni ukuvuga nyine ni ibikorwa byose
bifite aho bihuriye rwose nyine no gufasha by'umwihariko bagafasha abatishoboye, akaba ari byo nyine uru rubyiruko rukunze gukora umunsi ku munsi. Umwe mu bakorerabushake bigeze kuganira n'ikinyamakuru Igihe witwa Mukagatare Amina, akaba ari umukorerabushake wakoreraga muri gare nkuru ya Nyabugogo, avuga ko nta muturage rwose ujya ubasuzugura kubera ko ni abantu bagira ikinyabupfura, ni umuryango utozwa kugira ikinyabupfura. Yaravuze ati twebwe tujya no mu mahugurwa tugafata amwe mu masomo adufasha kubana n'abantu neza. Ati twebwe icyo dutozwa, dutozwa kugira urukundo, dutozwa kubana neza n'abantu, dutozwa kumenya kuganira n'abantu bakuru, dutozwa kumenya gutanga amabwiriza kandi mu kinyabupfura, ku buryo amabwiriza dutanga yumvikana. Kandi koko wajya kureba ugasanga koko nibyo, kuko niba akenshi babaga ari abana bari hagati y'imyaka wenda nka 17, 18, 9, 20 gutyo, nyine ni urubyiruko kwa ngo munsi y'imyaka 30. Urumva kuba uri ari abantu b'imyaka 20, 20, 10 bakaba bari bafite ubushobozi bwo kujya mu baturage, umuturage imyaka 40, bakaba bafite ubushobozi bwo kujya kugira inama umuyobozi runaka, bakaba bari bafite ubushobozi bwo kuba mbese ni bamwe mu bantu uwavuga ko babaye inkingi ya mwamba mu kurwanya COVID-19 hano mu Rwanda ntabwo yababeshye, kubera ko wasangaga mu gihugu hirya no hino bari baramaze abaturage bari baramaze kubashyiramo igitinyiro, kandi bikagenana na discipline. Hari ukuntu umuntu akugiraho igitinyiro ariko kandi utatakaje discipline yawe, ni ukuvuga ukaba uri umuntu ushobora gusobanurira umuntu, ugasobanurira umuntu ibibi bya COVID, ugasobanurira umuntu uburyo agomba kwitwara, ugasobanurira umuntu ngira ngo abantu mwagendaga mugenda cyane cyane mu masoko, mu mujyi n'ahandi henshi hatandukanye, babaga bari ku muryango waba utambaye agapfukamunwa bakakubwira bati ambara agapfukamunwa ugire ute. Ibi rero byose ni bagiye bashimirwa kenshi, inzego z'ubuyobozi zose zagiye zivuga ziti twarakoze, twagize amahirwe kugira aba bana, twagize amahirwe kugira uru rubyiruko. So kuri iyi nshuro rero hano muri Beka Arena hari kubera umuhango wo kwizihiza imyaka 10. Wowe gumana natwe mu masaha ari imbere, turakomeza tukwapudetinge. Ngira ngo iyi ni ishusho nkuhaye y'ibigiye kubera, ndakwintroduje ngusobanurira neza ibijyanye na Youth Volunteers. Mu masaha ari imbere ndakomeza nkumenyeshe uko umuhango wifashe. Turi live, wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo dukomeze kubana isaha ku isaha, update zose zigezweho uraza kuba uri uwa mbere, uraza kumenya ibijya mbere. Jyewe nitwa Jean Bosco Bayisenga, iyi ni Iris Rwanda TV. Rero gumana natwe, wibuke gusiga ukoze subscribe mana nyagasani, niba ukunda ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe, ndagira ngo nkumenyeshe ko uri gucikwa byinshi bitandukanye, kuko hano turi gutegura content zitandukanye, amafilme, amakuru agezweho n'ibindi byinshi bitandukanye rwose. Rero kora subscribe, ufungure notification kugira ngo ujye uba uwa mbere ubonye amakuru n'ibiganiro dutambutsa hano kuri Iris Rwanda TV.